Tariki ya karindwi Gicurasi duhimbaza abatagatifu Eufrozina umubikira n'uwahowe Imana, Augusiti uwahowe Imana, Virani umwepiskopi, Domitira uwahowe Imana, Flaviyusi uwahowe Imana, Agustini uwahowe Imana. Iterasini muri Kampani ubu hitwa Iratium. Turahimbaza mutagatifu Domitira ariwe Flavia umubikira n'uwahowe Imana. Yari umukobwa wa mutagatifu Porotira na mushiki wa mutagatifu Flavius Clemens. Ni papa mutagatifu Kilimenti wari waramuhaye ububikira. Aho kiliziya itoterejwe na Domisiyani, Domitira yabanje gucibwa mu kirwa cyitwa Ponza hamwe n'abandi bakristo benshi. Nyuma bamuzana Iterasini, ahindura abapagani benshi bemera Yesu. Nuko umutegeka waho w'abaromani yohereza abamutwikira mu nzu yabagamo. Ayihiramo we n'abatagatifu Eufrozina na Theodora. Umunsi mukuru wa Domitira ushobora no kwizihizwa ku itariki ya 12 Gicurasi. Abandi batagatifu bizihizwa uyu munsi. Inikomedi turahimbaza abatagatifu Flavius, Augusti na Agustini abahowe Imana. Bavaga indimwe uko ari batatu. Igubiyo mu Butaliyani turahimbaza mutagatifu Virani umwepiskopi. Mwabiteguriwe kandi mubigezwaho na Andre Holyland TV Rwanda. Mugira amahoro.